None se shanga nkubaze, shanga, ndi indaya cyangwa ndi imbeshu? It is very shameful for you to accept that. Umva nyine urwo nkubitanye narwo, mpuye n'umugabo uti: "Wandaya we." Urata ko naherukaga kwibona muri miroir. Wewe wandebaga mu buzima busanzwe, wabonaga ndi indaya? But that question is Niyo ntamuvuga, benshi muri guseka mwamaze kumumenya. Yitwa Mitsutsu, ni umwe mu banyarwenya bakunzwe. Imyitwarire ye, imivugire ye ndetse n'imyambarire ye ni bimwe mu bikurura abamukunda. Ubundi imbavu zabo zikahatesekera. Ngo uyu musore wafashe hasi moto yamotariragaho, agatangira urugendo rugana muri sinema. Ni inzira yari yuzuyemo amahwa yamuhandaga cyane. Byari nzapfa cyangwa nzakira, nka ka kanyoni karitse ku nzira. Byagenze bite ngo uwize amasomo yo gutwara indege yisanga ari umumotari ubendwa cyane n'ijire y'umutuku? Ni iki cyatumye Mitsutsu ahitamo gufasha moto hasi, agatangira sinema abizi neza ko nta gishoro afite? Ese ubuzima bwe bwaje kuba bwiza nk'uko yabyifuzaga? Mitsutsu, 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 ese iri zina rikomoka he? Risobanuye iki? Byose ni muri iki kiganiro. Ndakwibutsa ko gukora subscribe ari inyunganizi ikomeye uba ugeneye ibikorwa byacu. Kora like niba wakunze iki kiganiro, ariko kandi nubona byafasha n'abandi, ukore share kuri social media zawe zitandukanye. Aya ni amateka n'ubuzima bya bamwe mu basitari dukunda. Gusa kuko bitakunda ko buri wese abageraho, tubagerera aho mwakabaye muri, tukabashakira byinshi mu byo mukeneye, mukamenya byinshi mudahagaritse imirimo yanyu. Uru ni urugendo. Njye ndi Aime Confiance, bahaye ikaze. Ni ikimenya bose mu nguni zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda. Ni umunyarwenya wakunzwe bikarenga imipaka ya Cyanika, Petit Barriere, Kagitumba, Rusumo ndetse n'indi itandukanye. Mitsutsu, iri ni izina rimaze kubaka ibirindiro hano mu Rwanda, ariko kandi rikaba rikomeje gukura ndetse no kurushaho. Mu nkweto nini cyane kandi ubona ko zishaje, ipantaro nini cyane azirikisha agashumi k'umweru, ishati y'umweru, akajire ka kositime asimburanye n'ikote ry'umukara, ingofero yo mu bwoko bw'aba cowboy, abagabo b'amateka n'ibigwi bikomeye cyane byo mu myaka yatambutse bikigarukwaho n'uyu munsi wa none, akabando mu ntoki nako atajya afasha hasi. Ibi byose wongeyeho n'ingendo ye, ni bimwe mu byo benshi baheraho bamwita Charlie Chaplin wavukiye i Kigali, umunyarwenya wakunzwe cyane, benshi bamuzi nka Shariro. Mitsutsu ni umwe mu banyarwenya bakunzwe cyane mu Rwanda no hanze yarwo, ku bumva ururimi rw'Ikinyarwanda n'abakunda sinema nyarwanda. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Kazungu Emmanuel, yamenyekanye cyane nka Mitsutsu, ndetse benshi ndahamya ko ari ubwa mbere mwumvise amazina ye bwite. Mitsutsu ni izina yahisemo gukoresha mu bikorwa bye bitandukanye, ariko bifite aho bihuriye na sinema. Niba ushaka kumenya inkomoko n'ubusobanuro bw'iri zina rikunda kuvugwaho byinshi, ntujye kure. Mitsutsu yavutse mu mwaka w'1998, avukira mu murenge wa Ngoma, umwe mu mirenge 14 igize akarere ka Ngoma. Ubu tuvugana afite imyaka 25. Uyu musore w'Ingoma yavutse mu muryango w'abana batandatu, akaba umwana wa gatatu muri abo batandatu nakubwiraga. Mu mikurire ya Mitsutsu nta kimenyetso na kimwe cyacaga amarenga y'uko azaba umunyarwenya ukomeye nk'uko bimeze uyu munsi wa none. Mitsutsu yakuze nk'uko abandi bana bose bakura, agakunda gukubagana bya hato na hato ndetse no kugira amatsiko menshi. Gusabana byari icyita rusange yari ahuriyeho n'abandi bana b'urungano. Ubwo yarangizaga icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, Mitsutsu yakomereje mu cyiciro cya kabiri, aho yagombaga kwiga imibare, ubugenge hamwe n'ubumenyi bw'isi, MPG cyangwa se Mathematics, Physics and Geography. Mu biganiro bitandukanye agaragara amavugana n'itangazamakuru, Emmanuel, cyangwa se reka tumwite Mitsutsu kugira ngo birusheho kutworohera, Mitsutsu avuga ko ibyo yize mu mashuri yisumbuye bidafite aho bihuriye na gato n'ibyo ari gukora uyu munsi wa none. Gusa ngo ubu nibwo buryo yisobanukiwe ku buryo abona ibyo yagombaga kuba yarize ubwo yarangizaga icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, agomba guhitamo ibyo agomba gukomeza mu cyiciro cya kabiri no kuza bikomeza muri kaminuza. Inkweto nini yambara, ipantaro nini cyane afungisha akarase k'umweru, ishati y'umweru n'ikote akunda gusimburanya n'akajire ka kositime, ingofero y'aba cowboy n'akabando mu ntoki, ibi byose hamwe n'ingendo ye idasanzwe bimusanisha neza neza hafi 100% n'umunyarwenya Charlie Chaplin, benshi bamenye nka Shariro. Aganira n'umwe mu banyamakuru, Mitsutsu yabajijwe niba yaba akura inspiration kuri Charlie Chaplin, nawe mu gusubiza atajijinganyije asubiza yego. Mitsutsu avuga ko yahisemo gukina nka Charlie Chaplin kuko ari umunyarwenya yakundaga, kandi uyu munsi akaba atakiriho. Yahisemo kwitwara nka we kugira ngo ajye amwibutsa abamukundaga mu myaka yatambutse, maze niba byiza kurushaho nawe bamumenye batyo. Gusa Mitsutsu avuga ko afite umwihariko we, kuko nubwo yisanisha na Charlie Chaplin, ariko yibutsa abantu ko uyu munyarwenya yakoraga inzenya ze atavuga, mu gihe Mitsutsu we akina avuga. Ubundi byari amata bikabyara amavuta. Kuva aho twatangiriye kugeza aho tugeze ubu, izina turi gukoresha ni izina Mitsutsu. Ese iri zina ryavuye he kandi ryaje gute? Kuki ari ryo yahisemo kujya akoresha mu bihangano bye bitandukanye? Kurikira. Saro, komera. Meze ute? Nyamuneka, aho abagabo ntihapfa abandi. Ihangane, ukora iyo bwabaga, ukubita ibipfunsi ku nzu, nkomora inkingi, ungurize icyatanu. Oya, wimbaza icyo ari bukore, nyamuneka. Reka, reka, reka. Nicaranye na Nyabingi iri kwishyuza umukobwa wanjye 200,000. Ndakwibutsa ko gukora subscribe ari bumwe mu buryo bukomeye uba uteyemo inkunga ibiganiro byacu aho tugeze ubu. Niba wamaze gukunda iki kiganiro, kora like, ariko niba hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi, umwanya wo hasi wanditseho comment ni ikiraro kiduhuza n'amarangamutima yawe kandi tuyiha agaciro. Niwumva hari abandi baryoherwa no kubona iki kiganiro, cyangwa ukaba wifuza kudufasha kugira ngo kigere kuri benshi, kora share. Niwumva umutima ukubwira ngo bikore, ntunangire umutima. Urakoze cyane. Mitsutsu avuga ko mbere yo gutangira gukina komedi nk'umwuga, hari inshuti ye y'Umugande babanaga. Uyu mugabo ngo kenshi iyo baganiraga yakundaga kumubwira inkuru z'umugabo witwaga Mitsutsu, ngo akaba yari umugabo wasetsaga cyane, ndetse rubanda nyamwinshi bakamukundira icyo. Uko Mitsutsu uyu tuzi yagendaga yumva inkuru nyinshi z'uwo mugabo w'Umugande wasetsaga kubi, Mitsutsu yagiye arushaho kumukunda nubwo atari amuzi. Mu gutangira urwenya, nawe ahitamo gukoresha iri zina ko yari yaramaze kurikunda. Mitsutsu avuga ko yarinze atandukana n'iyi nshuti ye atayibajije icyo izina Mitsutsu risobanura, ngo yewe na n'ubu ntarongera kumuca iryera, kuko baherukana ubwo hashize imyaka 4 ishyira 5. Mitsutsu yinjiye muri sinema nyarwanda mu ntangiriro, avuga ko yahuye n'Umusamariya wuzuye ubuntu, akamufasha mu rugendo yari agiye gutangira. Uyu Musamariya w'urukundo ndetse n'ubuntu uvugwa muri iyi nkuru ni umunyarwenya Nyaxo. Mitsutsu avuga ko Nyaxo yamubereye Umusamariya nk'uko nawe akunda kwiyita. Mitsutsu avuga ko Nyaxo yamufashije gutangira gukina komedi, maze Mitsutsu nawe ashaka umwihariko we n'uburyo yakinamo komedi mu buryo butandukanye n'ubwo Nyaxo wamufashije yakinagamo. Mbere yo gutangira urugendo rwa Mitsutsu muri sinema nyarwanda, nyemera dusubire inyuma gato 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 cyane rwose. Mbere gato y'uko uyu musore atangira sinema, yahoze akora akazi k'ubumotari, gusa akaba yariyumvagamo impano yo gukina sinema. Ubwo uyu musore yafashaga moto hasi agatangira urugendo rwa sinema, yahuye n'ibicantege byinshi ndetse byagombaga no kumusubiza inyuma. Benshi baramukwenaga, ibi birenze kuba bamuseka gusa bigashira. Abamukwenaga bibazaga uburyo yafashe icyemezo bo bitaga ko kigayitse, akareka akazi k'ubumotari kanatangaga amafaranga agaragara, akinjira muri sinema benshi batanumvaga neza. Ikirenze kutabyumva neza, akinjiramo nta n'igishoro kigaragara yari agiye gutangirana. Ibi byose n'ibindi bitagarukwaho muri iyi nkuru bitewe n'uko ari byinshi, byabaye amahwa y'imishubi mu nzira ya Mitsutsu, ariko yihanganira gukomeretswa nayo akomeza urugendo. Mitsutsu avuga ko abamukwenaga ubu ari bo bamuha motivation mu rugendo arimo. Avuga ko ari intambwe nziza amaze kugeraho, kandi ko uruganda rwa sinema rwamuhinduriye ubuzima mu buryo bugaragara. Nyuma y'igihe, Mitsutsu yaje guhura n'uwitwa Kiramani. Kiramani ni umugabo w'inkuru ndende tuzafatira umwanya uhagije tukamuganiraho mu biganiro byacu by'ubutaha. Mitsutsu ubwo yahuraga na Kiramani, barahuje, maze izina Mitsutsu rirushaho kwamamara, ndetse benshi barushaho kumumenya. Ubwo yageraga muri komedi na filime zitegurwa na Kiramani, yarakinnye biraryoha, ahura n'uwitwa Dr Nsabi twagarutse mu biganiro byacu byatambutse. Ubufatanye bwa Kiramani, Mitsutsu ndetse na Dr Nsabi bwazamuye uburyohe bwa komedi ndetse na sinema nyarwanda, benshi babahanga amaso. Ubwo hajyagamo imbaraga za Aisha ndetse na Nyambo, uburyohe bwabaye uburyohe, benshi babahanga amaso, imbavu zihura n'uva gusenya. Gukinana na Mugisha ndetse na Rusine. Ni ikimenyetso nakuka keretse Mitsutsu ko ntacyo atageraho mu gihe yaba akoze cyane. Kuri Clapton Kibonke ukina yiyita Mugisha ndetse na Rusine bakunda gukinana, ngo abo bombi Mitsutsu yakundaga kubigiraho byinshi bitandukanye, ndetse akifuza kugera aho bari no kuharenga. Ubwo yabonaga amahirwe yo gukinana nabo, yabonye ko nta kidashoboka mu buzima, kandi koko niko kuri. Igihe kimwe Mitsutsu yabajijwe n'umunyamakuru niba ibintu akora nta montage ajya ashyiramo, nawe mu gusubiza avuga ko ibyo akora nta montage ziba zirimo, gusa ngo hari ubwo bashyiramo nkeya mu buryo bwo kugira ngo filime cyangwa se comedy irusheho kuryoha. Gusa ngo we ku byifuzo bye yumva yagakiniye nta montage na nkeya zirimo, ku buryo igihe byaba ngombwa ko abisubiramo nko mu bitaramo yajya abisubiramo. Sabi, sabi, sabi! Reba, reba, twabanaga muri paruwasi kuri Umubano wa Mitsutsu n'uwitwa Soloba ni ikintu utarenze ingohe mu rugendo rw'ubuzima bwa Mitsutsu. Mitsutsu n'umunyarwenya Soloba ni inshuti magara kuva kera, ndetse ngo Mitsutsu akaba ari n'umwe mu bagize uruhare rukomeye mu kuba Soloba uyu munsi tumuzi nka Soloba. Iyo bitaba Mitsutsu, hari ubwo ubu yari kuba afite irindi zina ritari Soloba. Mitsutsu yagaragaye mu bihangano bya sinema byinshi bitandukanye, harimo nka The Spy itegurwa na Killaman, umwe mu bagabo bamaze kugira uruhare rukomeye mu kuzamura impano z'abanyarwenya benshi kandi bakunzwe. Mitsutsu kandi yakiniye muri Big Mind Comedy nayo itegurwa na Killaman. Yakiniye muri Mugisha na Rusine itegurwa na Clapton Kibonke. Uyu munsi wanakurikira filime ze zitandukanye anyuze ku muyoboro mugari wa YouTube. Mbere yo gusoza iki kiganiro, mfite amatsiko. Ese urishimye cyangwa urababaye? Urumva uri wenyine kandi wigunze? Hari ubwo icyo kibazo ufite ntagikemura, ariko hari icyo nzi nagufasha. Fata telefone yawe, mashine cyangwa se telekomande ya televiziyo, fungura YouTube, ujye kuri YouTube search, wandikemo Mitsutsu, manuka urebe shene ye ya YouTube. Wayibonye? Rekeraho. Nubwo ikibazo cyangwa ibibazo ufite ubu bitakemuka, ariko ushobora kujya ureba agakomedi kamwe ugiye kuryama ukarara wishimye, akandi mu gitondo mbere yo gutangira akazi, ubundi ugatangira umunsi useka kandi wishimye. Ibi nubikora mu gihe cy'iminsi 30, uzagira impinduka nziza mu buzima, uzabaho wishimye kandi uzarama. Uzakora bigende kuko uzaba ufite positive mindset mu ndimi z'amahanga. Nkwifurije kuba ubuzima wishimye, byaba bimeze neza cyangwa se nabi. Ndagushimiye wowe wabanye nanjye. Ibi byari iby'ingenzi ku buzima bw'umunyarwenya ukunzwe na benshi, Mitsutsu. Ibiganiro nk'ibi bigaruka ku buzima n'amateka by'abasitari batandukanye, by'umwihariko Abanyarwanda, Abarundi ndetse n'abandi bo mu karere k'Ibiyaga Bigari, nakagaruka. Niba wakunze iki kiganiro, kora like, ibuka gukora subscribe kuko ari inkunga ikomeye uba ugeneye ibikorwa byacu. Ibi biganiro niba ubona hari abandi byafasha, kora share kuri social media zawe. Reka tuzasubire ubutaha. Uru ni urugendo, njye ndi Aime Confiance. Mbifurije kubaho mwishimye.